tubahaye ikaze mwe mwahisemo kubana natwe kuri Kigali Real News. Igitondo cyiza mu bari mu bice bigiye bitandukanye, mu baherereye muri East Africa ndetse no mu biyaga bigari hose, tutibagiwe ukuboko gukomeye ko bari muri Amerika mu bice bitandukanye. Ndabizi ko mudukurikira muri benshi. Ni update nk'ibisanzwe ibintu byakomeye ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nyuma yaho ingabo za leta ya Kongo zerekanye ko ziri kuva mu mujyi wa Uvira. Magingaya ibintu byabaye ibindi nakiriye amakuru akomeye izi saha, aho byari byitezwe ko n'ubundi hagiye kuba hagahenge, ariko imirwano yabaye imirwano mu bice bigiye bitandukanye, aho nkubwira ubu ingabo zasohotse mu mujyi wa Uvira zerekeje n'ubundi kuri Plaine des Ruzizi, wumva ko imirwano yabigiye kwiyongera, ndetse nkaba nakubwira ko habaye impanuka ikomeye cyane y'ubwato muri Tanganyika, kubwoba n'igitutu bikomeye, nk'uko wari utwaye ubwato cyangwa abasirikare bari barimo bakorerwa deployment ku ruhande rwa FARDC ndetse n'aba FDNB na TPDF bahahamuritse. Bivugwa ko n'ubundi bari bafite ubwoba yuko AFC yaba igiye kubarasaho n'ubundi bikarangira habayeho impanuka ikomeye muri Tanganyika. Ni mu gihe kandi mu Minembwe urugamba izi saha aruhinanye, nyuma yuko n'ubundi ku munsi w'ejo urugamba rwabereye kwa Murima, urabona ko byasatiriye poezeho, ubona yuko ari ibintu bikomeye. Ni munyemerere rero nze turebe tuvugane n'umuloko informa atubwira uko biramutse cyangwa uko bimeze ano masaha. N'ubundi ni masaha mu gitondo, ariko urabona ko hakeyemo. Niyo mpamvu nshaka ko kugira ngo tureberamo uko situation imeze. Mbere na mbere ko reka mbanze mushimire we wahisemo kubana natwe. Ikindi kandi nawe kitwumva bwa mbere nta kindi usabwa ni ugukora kuri subscribe. Nyamuna ni muduhe like, mudukunde nkuko tubakunda, kugira ngo turebere hamwe uko natwe twakwaguka. Like ikintu zifasha abantu, ntago ari ibintu bigoye gukanda kuri like, ni ikintu cyoroshye. Ni kugira ngo Google iduhe recommendation tugaragare, natwe tuzamuke dutere imbere. Bantu banje, gutera imbere kwacu hari ikintu byabatwara. Urukundo ni ruganze. Reka rero n'abatindiye, reka atuze twerekere ku Buroko informa atubwira uko ibintu biramutse, ndetse tumenye uko situation ihagaze maginga ya ngaya. Ni munyemerere nge muri kumva n'ubundi ni Damien Umugisha. Uyu munsi n'ubundi no ku munsi wa mbere tariki ya 16 z'ukwezi kwa kabiri 2026, aho ibintu bikomeje kuba bibi. Ku murongo wa telefone turi kumwe n'umuroko informa Bwana Bizima. Bwana Bizima, waramutse ute? Mwaramutse neza Bwana Damien. Igitondo cyiza, mumeze mute? Mu gitondo n'ubundi mu rucerera twari twavuganye, ariko n'ubundi mukanyohereje message imbwira ko hari amato, wari ubwato bukoze impanuka muri Tanganyika. Bivuga ko bari bikanze ko M23 yaba igiye kubagabwaho kubarasa ikoresheje drone, ubwato bukarohama abasirikare bamwe. Bivuga ko bashobora kuba benshi banapfuye. Urongera urambwira uko byifashe kuri Plaine des Ruzizi, duhe ishusho iramutse Bwana Bizima. Yego, ubwato bwarohamye kubw'impanuka, ntago bwarashwe. Yego, bikekwa ko bushobora kuba bwari busa naho bufite abantu benshi, bwari butwaye abasirikare benshi bashobora kuba barengeje umubare bugenewe kuba bwatwara. yego, kuko iyo biza kuba ari ukuraswa cyangwa se ari indi mpamvu yindi, yenda yaba ari tekinike yenda y'ubwato, cyangwa se akaba ari ikibazo cye bwari bwifitiye muri rusange. Ntabwo bwarashwe ariko bwarohamye. Hari ababashije kurokoka, ariko harimo benshi bapfuye kuko bwari bupakiye ibintu byinshi. Ubona ko harimo n'ibikoresho byanze bikunze, kandi bigaragara ko mu babashije gutanga ubutabazi ku bayibonaga n'amaso babashije ngo kwambutsa bakeya, abenshi bahaguye nyine. ubwo uri bubikurikirane, uri budubwire, mbagira ngo
hatabaho kubeshya. Buriya kubeshya ntabwo ari byiza, niyo nayo mpamvu shene yacu yitwa Kigali Real News. Real News rero ni amakuru aba yizewe kandi acukumbuye. Mbere yuko wenda utangaza byinshi kuri izo nkuru, n'ubundi ushaka kuba utaragera kuri tere wenda ngo umenye cyangwa ngo ubaririze uko situwasiyo imeze, nta kibazo. N'ubundi kuri update twamenyereje abakunzi bacu uri buze kutubwira uko bihagaze. Tujyane kuri frontline utubwire uko byifashe mu masaha aya mu mujyi wa Uvira, bimeze bite ndetse no mu bindi bice birimo imirwano. Yego, imirwano irahari, ni ikirere kiri kurangwa n'imbunda nini ndetse n'amasasu nk'uko bisanzwe mu ntambara za buri munsi zabaga inaha bitandukanye n'umunsi w'ejo muri weekend yarangiye. Amasasu ni menshi cyane muri iki gice cya Minembwe ndetse n'iki cyo hasi muri Plaine de Ruzizi, naho habyukiye amasasu n'imbunda ziremereye. Ubona ko habaye kwataka mu bice bitandukanye ku ruhande rwa FARDC bidasanzwe. Ubona ko bahinduye, bigaragare ko umunsi w'ejo wabaye nk'aho ubamo agahenge, usa naho wari umunsi wo kwitegura imirwano idasanzwe muri ibi bice. Ubu biravugwa ko ndetse ni ibintu bigaragara ku maso ku bantu bahari yuko bidasanzwe bitewe na muvuma y'abasirikare batandukanye mu duce tumwe na tumwe twahangaha. Ubona ko ibintu byahindutse muri iki gice cya Minembwe. Urabona ko ejo hahiriwe hasa naho havuga urusaku ruke rw'amasasu, nabyo mu gihe gitandukanye gake gake bitandukanye n'uyu munsi. Ubona ko barimbanyije ibintu bimeze nabi cyane mu buryo budasanzwe. Bwana Bizima, ko bivugwa ko n'ubundi mu rwego rwa diplomasi Kabila yaba yagiye muri Angola kugira ngo barebe buryo ki amasezerano yatanzwe na Bwana Lorenzo. Biravugwa ko n'ubundi habura iminsi 2 yonyine gusa kugira ngo amasezerano n'ubundi yo yubahirizwa ry'agahenge n'ubundi agera. Ubwo n'ubundi batanze ku itariki 18. Nicyo uri kubona ko uri kumbwira ko imirwano yadutse kandi ikomeye ku kigero cyo hejuru. Urabona ko byanze bikunze Perezida Tshisekedi asa n'umuntu wari wabiteguye, washyizeho ingamba zisa naho zidasanzwe. Urabona ko hari ikintu ashaka ko bigera kuri iriya tariki ya 18 ari ikintu cyahindutse, kuko ibitero ejo batagabye mu gice cya Minembwe muri izi nce zo kwa Murima ndetse n'aha za Baruta na za Rwitsankuku, ni ibitero byongeye kubyuka bushya bidasanzwe n'uko ejo hiriwe. Ubona ko bitanoroshye cyane ugereranyije n'intwaro ziri kumvikanayo. Urabona ko hari ikintu bateguye gitandukanye n'iminsi yari isa n'itambutse. Ubona ko hari icyo bashaka guhindura ugereranyije muri kiriya gice cya Plaine de Ruzizi. Urabizi neza ko nta mirwano yari isa n'iherukamo, ariko intego bafite barashaka kuba basatira kiriya gice cya za Kamanyura, ku buryo ubona ko hari impinduka zabayeho z'icyerekezo turimo kugenzurwa na M23. N'ubundi biravugwa ko mbere yuko ashyiraho ziriya tariki, wenda dusubiyeho inyuma ho gatoya, n'ubundi uzi ko yagiye muri Angola ku itariki 29. Uwo munsi yagendeyeho tariki 29 z'ukwezi kwa mbere, nibwo habayeho ibitero bya drone ndetse n'ubwicanyi muri biriya bice byo mu Minembwe. Kuva icyo gihe umunsi wakurikiyeho nabwo kuri 30 nabwo drone zirakora, 31 zirakora, no ku itariki ya mbere zirakora. Ubona ko n'ubundi byari nk'imipango ikomeye yo kuba wenda bakwigarura kari agace, ndetse bakaba bivugwa ko bashaka kuba bakuramo ino Plaine de Ruzizi ndetse na Kamanyora. Ubwo urumva barashaka kuba bafata ka Plaine de Ruzizi bagakoramo Kamanyora, ndetse bakaba bakuramo na Bukavu, noneho agahenge kakaba n'ubundi bamaze gukuramo bino bice. Urabona biri bukunde Bwana Bizima? Yego, M23 urabona ko nayo ntabwo yoroshye, kandi urabona ko ni ibintu nayo yari isa naho yiteguye bijyanye. Urabona ko byanze bikunze nayo hari icyo yatekerezaga gishobora kuba kiri bube, cyangwa nawe ikaba rifite ibyo yateguraga. Ariko nagira ngo nkubwire ko
byanze bikunze muri iyi ntambara y'uyu munsi ubona idasanzwe hashobora kuba hari impinduka ku mpande bishoboka cyane, kuko n'abantu duhari ndakubwiza ukuri ko nawe wumvise imbunda zihavugira mu buryo budasanzwe, urabona ko ntabwo byoroshye. Hari ikintu kiri buze guhinduka kuri kotiya imwe iyo ari yo yose bitunguranye n'uko bisanzwe mu makuru turi buze kuba dufite mu gihe kiri buze. Yes, nibyo birumvikana. N'ubundi urumva ko urugamba rwinjiye ku munsi w'ejo n'ubundi, ndetse no mu rukerera bambwiye ko abasirikare bari bavuye muri ibyo bice byo mu mujyi wa Uvira, ndetse unambwira ko hari urusaku rw'imbunda rwumvikanye mu masaha y'igicuku, ndetse unambwira ko ari abo wazalendo bakomeje guteza akaduruvayi. magingo aya mu mujyi wa Uvira byifashe bite? Haracyumvikana muri urwo rusaku rw'imbunda? Yego, Uvira nta rusaku rw'imbunda rurimo, ahubwo ikintu kirimo ni muvoma y'ingabo. ubona ko harimo muvoma nyinshi y'abasirikare batandukanye. ubona ubwo twiyumvishaga ko byanze bikunze bashobora kuba uyu munsi nta baba bakirimo, ntabwo ariko bimeze. barimo benshi, ndetse utari kumenya uburyo barimo ushobora gusanga ari abaturuka i Burundi, kuko iriya mihanda yo hasi ntabwo iri gukoreshwa uyu munsi kubera intwaro ziri kuvugira muri ziriya nce za Pende Ruzizi. ariko urabona ko Uvira ku baturage baracecetse cyane kubera amajwi bumva mu Minembwe ndetse n'icyo gice cyo hasi, kandi kitari gisanzwe kiberamo imirwano nk'uko byari bisanzwe. urabona ko byanze bikunze kuri akote ya FARDC hari ikintu bari gutegura cy'inkundura kidasanzwe, bashobora kutagera ku ntego rwose, bakaba nk'abantu bahombye cyane bitewe n'imbaraga bashoye uyu munsi. Reka tugushimire, ukomeze udukurikiranire uko situwasiyo imeze. n'ubundi update zo nakagaruka abakunzi bacu turi buze kongera tuguhamagare, ndetse wanakoze move unatugurikiranire gahunda zose uko zifashe. Reka tugushimire Bwana Bizimba, tukwifuriza kugumya kugubwa neza. Namwe bakunzi ba Kigali Real News, tubashimira urukundo mwatangiye kutugaragariza, ariko wowe utarakora subscribe warakere kugira ngo ujye umenya amakuru acukumbuye kandi yizewe. Kora like kuri buri nkuru, tubone recommendation, tuzamuke dutere imbere kugira ngo natwe tugire iyo tugera. Reka tubifurize kugumya kugubwa neza. Biracyari mu gitondo, n'ubundi tubifuriza guhirwa no mu byo mukora. Abari kuruhuka tubifuriza ikiruhuko cyiza, tutanibagiwe abari mu bibazo by'intambara mugira kwihangana, ndetse n'abafite uburwayi tubifuriza kurwara ubukira. Ciao.